Ushize wahuye n'ibibazo birashoboka, wambara umwambaro w'uruvugo benshi barakumenya, ariko Uwiteka Imana arabishoboye. Muri uyu mwaka wigira ubwoba, Yesu aje kugusetsa, kandi dosiye yawe iyo yubuwe byose birashoboka. Umwaka ushize wahuye n'ibibazo birashoboka, wambara umwambaro w'uruvugo benshi barakumenya, ariko Uwiteka Imana arabishoboye. Muri uyu mwaka wigira ubwoba, Yesu aje kugusetsa, kuko dosiye yawe iyo yubuwe byose birashoboka. Satani agateranya inama nyinshi cyane ku buzima bwawe, akagukorera dosiye kubera ukuntu akwanga, kubera ikimana yakuvuzeho ikaze ikaziribata, ibibazo ikabiribata, ubukene ikaburibata, amagambo ikayaribata. Satani agahita amenya yuko yakoreye mu gihombo. Satani ajya ateranya inama nyinshi cyane ku buzima bwawe, akagukorera dosiye kubera ukuntu akwanga, kubera ikimana yakuvuzeho ikaze ikaziribata, ibibazo ikabiribata, ubukene ikaburibata, amagambo ikayaribata. Satani agahita amenya yuko yakoreye mu gihombo. Umwaka ushize wahuye n'ibibazo birashoboka, wambara umwambaro w'uruvugo benshi barakumenya, ariko ubu Uwiteka Imana arabishoboye. Muri uyu mwaka wigira ubwoba, Yesu aje kugusetsa, kuko dosiye yawe iyo yubuwe byose birashoboka. Umwaka ushize wahuye n'ibibazo birashoboka, wambara umwambaro w'uruvugo benshi barakumenya, ariko ubu Uwiteka Imana arabishoboye. Muri uyu mwaka wigira ubwoba, Yesu aje kugusetsa, kuko dosiye yawe iyo yubuwe byose birashoboka. Dosiye y'Imana itandukanye n'iya Satani. Satani ni urupfu, nawe Imana ni ubugingo. Igihe ukiriho ubonane n'Imana yawe, ibyo usabwa gukora ubikore mu gihe cyawe. Dosiye y'Imana itandukanye n'iya Satani. Satani ni urupfu, nawe Imana ni ubugingo. Igihe ukiriho ubane n'Imana yawe, ibyo usabwa gukora ubikore mu gihe cyawe. Umwaka ushize wahuye n'ibibazo birashoboka, wambara umwambaro w'uruvugo benshi barakumenya, ariko ubu Uwiteka Imana arabishoboye. Muri uyu mwaka wigira ubwoba, Yesu aje kugusetsa, kuko dosiye yawe iyo yubuwe byose birashoboka. Umwaka ushize wahuye n'ibibazo birashoboka, wambara umwambaro w'uruvugo benshi barakumenya, ariko ubu Uwiteka Imana arabishoboye. Muri uyu mwaka wigira ubwoba, Yesu aje kugusetsa, kuko dosiye yawe iyo yubuwe byose birashoboka. Umwaka ushize wahuye n'ibibazo birashoboka, wambara umwambaro w'uruvugo benshi barakumenya, ariko ubu Uwiteka Imana arabishoboye. Muri uyu mwaka ndimo ndabyumva, Yesu aje kugusetsa, kuko dosiye yawe iyo yubuwe byose birashoboka. Imana yabireba ikaza igahita itera kashe, ibisubizo bikaza kubera gusenga Imana ivuga. Umukozi w'Imana arangwa no kubaha Imana, akavuga amagambo meza atari mu buryarya, akabana n'abantu bose amahoro agataha. Imana yabireba ikaza igahita itera kashe, ibisubizo bikaza kubera gusenga Imana ivuga.